Iyo nkorama biri he? Iyo nkorama biri he we? Amazi twari turi kunywa hariya niyo yakurije. Kujyanye ahubwo bazatumarira abakobwa niba. Rero madamu, reka uyu mugabo we tumutambikane, tujye kumujyana gereza. Uyu mukobwa mumujyane kwa muganga bamupime, ubwo tuzasigara tubikora. Twanagiye, nta Nawe se tugende tujye kwa muganga. Ziriho Comedy. Ni uburangare tuba twagize nyine. Igihe cyawe ntabwo nzongera kugufasha. Ariko sa hano hantu hari handuye cyane. Ariko uyu mukoro urakomeye rero. Yagiye hehe ko namushakaga ko ari icyo afata? Igihe tutahari reka Diane. Ya mama yagiye hehe ko namushakaga? Mama yagiye gusenga. Nese ubu ngubu ko namushakaga aka kanya arawe ndamukura he? Ariko aho yagiye gusenga ntabwo ari butinde, ubu agiye arimo nko. Harya basohoka ryarira? Basohoka saa 6. Saa 6 ndabona zibura iminota mike, yabura karaje mu kanya. Ariko wamushakaga byihutirwa? Hari yaduhaye umukoro, nashakaga ko awumfasha. Simbura se buti mama araje. Wenda ndabona aje. Naje nabanguke pe. Sha arata wumfasha, nta bintu byinshi. Mwiriwe. Mwiriwe. Mwiriwe, mwiriwe mutese bana banjye? Mwiriwe neza pe. None se ubu mwigeze mushaka icyo kurya ra? Twatetse. Yewe Divi, zana agatebe hariya mu nzu. Mumanze munzimanire, munyereke ibyo mwakoze. Babanza se akatugaburira. Mureke gato tubanze tuganire. Ngenda mbere yuko tujya mu bintu, urabanza ufashe uno mukoro, kuko mwarimu ntakunyuma se ubwo urumva byagenda gute? Ariko ntubona ko mama ananiwe? Naniwe se nabanza afashe dukore uno mukoro. Zana turebe uwo mukoro. Urereba rwose. Ibi rero birumvikana. Birumvikana. Ariko noneho mbere yo gukora uyu mukoro, urabona simbaje no kuruhuka, nta nubwo mbaje no kungaburira, ariko hari ikiganiro nshaka kubanza kuganira namwe mbere yuko tujya mu bintu byose. Noneho rero ubu murabona murakuze, mugeze mu kigero navuga ngo ni cyiza, kandi n'abababona hanze bageze gute, barabasobanukiwe. Icyo nshatse kuvuga ni iki: muri ino minsi hari abahungu cyangwa n'abakobwa usanga bakundana mu gihe kigize gute, batarageza imyaka, ugasanga habayeho gufata, ugasanga habayeho gushukana, kandi muri ino minsi ibyo muzi yuko bigize gute, byeze. Iki kiganiro impamvu rero nyibakoreye, mwari muzi yuko bisanzwe, nyibakoreye kugira ngo mumenye uko muzajya mwitwara, ejo hanyu hazaza hazabe heza kurusha uko mwe mubitekereza. Sibyo abana banjye? Mugomba kumenya uko mwitwara muri ku ishuri, mukamenya uko mwitwara mu buzima busanzwe, mukirinda nkamwe b'abakobwa, mukirinda abasore babashukisha utubombo, babashukisha babajyana ngo ahantu heza, ugasanga aguhaye irindazi uraritoye, ukamuha ubuzima bwawe. Ibyo bintu byose ndashaka yuko tubyirinda, namwe mukabyirinda. Ufite ikibazo muri mwebwe akazaza akakingezaho, yamara kukingezaho tukagifatanya nk'umuryango, hanyuma tukagikemura. Ahubwo mama, nanone Divine ahora aja buri joro, buri joro, buri joro. Niyo saha y'umukobwa akwiye gutahukiraho. Icyo ngicyo nanjye narakibonye, niyo mpamvu nanjye makoreye kino kiganiro muri rusange, kugira ngo niba azi ubwenge yumvireho, kandi namwe mugire gute? Akwiye Mwumvireho. kwikosora rwose. Ariko ma, baza Diane, tuba turi kumwe. Muba muri kumwe? Oya mama rwose, uradaca abeshya. Aza saa 2 njye nanaryamye. Ubwo bishaka kuvuga yuko rero iryo kosa niwe ryakurirwamo, noneho tuzaguhana by'intangarugero nk'umuryango. Cyane rwose. Mama, mbabarira, ntabwo nzongera. Ntuzasubire, kubera yuko umenye ikibi cyo kugenda nijoro, ikibi cyo kujyana n'utwo duhungu niba dufite, ikibi cyo gukora ibintu bibi. Ntakwiye gusebya umuryango wacu rwose. Ushobora kugenda ejo bakagufata ku ngufu, ugasanga utwaye inda y'indaro, ugasanga wanduriyemo indwara, ugasanga mu mutwe wawe birahindutse. Icyaba cyiza ni ugutegura ubuzima bwawe bw'ejo hazaza, ukiga neza, nta bintu bivangavanze mu mutwe, kuko iyo ugiye kugendana n'abo basore ntabwo ubasha gushyira amasomo yawe mu mutwe ngo uyafate, hanyuma ejo mujya muri examen uyakore nk'uko bigize gute, amategeko abisaba. Kandi ndashaka ko muziga mugatsinda, nkabarihirira za kaminuza, hanyuma kugira ngo mu busaze bwanjye namwe muzagire gute, muzamfashe mu nteze imbere. Sibyo bana banjye? Hari ufite ikibazo se ngo ambaze ku byerekeranye n'ingingo twarimo turaganira? Oya, nta kibazo. Buri wese. Ariko mana, arifite akabazo hagati aho ngaho. Akabazo kahe? Hari umunyeshuri twigana arwaye, ndashakaga kujya kumusura. Ubwo se bwa busore bukurana muri nijoro buri joro ushaka kujya kureba? Wapi mana, isoranje. Aha wa mukobwa we, kandi mpora mbivuga, ni nacyo gitumye mbicaje kano kajya kugira ngo mbaganirize. Niba ari wa, aha, reka mbyemere, nta kibazo. Ariko noneho jyana na murumuna wawe Diane mumusurire uwo mwana, nanjye muzambwira njye kumusura. Sema Diane yari ngombwa ko tujyana. Ni ngombwa burya kwigendana mu nzira wenyine, ushobora kugira ikibazo umuntu ntakimenye. Tugiye mu nzira. Ah, urumva musaza wawe atakugiriye inama? Ma, ntabwo Diane yari ngombwa ko tujyana. Oya, nimujyane ubwo se. Noneho aramutse rero, yiteguye, inama nyayo. turagufata. Inama nyayo ni uko njyewe ngutegetse, noneho singusaba, ujyane na Diane, mugende musure uwo mugenzi wanyu, muze mutubwira amakuru. Kandi n'ufite ikiganiro cy'uno munsi, icyo nagira ngo mbabwire ari icyo ngicyo. Noneho buri wese najye mu mirimo ye, nanjye mungabura, dore ndashonje, nta nubwo ndinjira mu nzu. Urakoze, kandi we sinkushyire amakenga. Ariko namwe rwose kunteranya kuri mama murabishobora. Aha, reka nigendere. Ko mama yabonye kuzajyana na Diane ari byo. Oya, muzajyana. Ese ubu mama ye koko kuzajyana na Diane nibyo? Gusa ndagumya mwinginge ndebe ko yazemera ko nijyana. Oya, tuzajya. Bimeze gute se? Ni fresh tu. Cyawo ntutakayemo mwana, nta n'ikintu ufite ngo nkwakirize do. Ntariba ariko Imana. Ubu ngubu ndimo ndabetinga Man City yanzuzuza. Maze kurega gitatu atanu cyose. Gakwaya. Yo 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 yo. Umeze se mwana? Umeze gute se G? Yo. Super. Ureba se ko genge yuzuye man, nanjye ndimo ndamubwira ukuntu Man City yandishije uno munsi man. Chamani, Man City yamemukiye tu. Ibaze kandi aya mafaranga nari ndi kuvuga ko nzayayicana ngewe nkahita nyinya mwabyinga. Nawe rero akantu utayemo ntabwo ari keza nk'icyana. Urimo urakomanga kuri RIB tu. Aya ni icyana. Ahubwo wowe iyo ndizo barayiciye, niyo nama nakugira, iyo barayiciye n'izina Nawe ry'Imana. witera ubwoba abantu, ibyana by'ubu siko bisigaye birusha. Ibyo bintu bireke rwose. Namwe mwitera ubwoba, ibyana by'ubu ngubu bisigaye byeza, urumva birakomeye kurusha ubutaka. Ariko uzi ko bayigize 50 yuzuye? Ibyo tunabireke, ariko se namwe uyu munsi aransura, ubwo si ukumva yagendera? Aragusura ejo uramukiye gereza wowe. Namwe ntimugatere ubwoba, ari super kumbwira ngo ndagenda gereza, ni ubwa mbere mba icyana ya uzi icyo cyana se gifite imyaka 15 yose. 15 yababa we. Reka nigende kuri RIB, kuri RIB. Ubwo mugiyemo? We uba ushobora gufunga. Ubu se ni ubwa mbere. Urugendo rwiza, urugendo rwiza, urugendo rwiza. Twari tukugira inama nk'iniga zawe, ariko we reka nkubwire pe. Urugendo rwiza, reka Ubuse cumi twigendere n'itanu umwana rwose. ni yeze mwa bintu mwe. Umwana areze mwebwe, umwana areze. Ubwo nyine izo mpunguru zawe ziryane uko bimeze. Urugendo rwiza. Ubwo reka twari tuba twigendeye mwana, ese ubwo Ibijinga binca intege, umwana areze, yarumye yaruma 15 ngo ariko sha njyewe ntazi, ahubwo ndamuyibyanye, nurumva ndamuha nyina yitaye neza. Harya kuri aka kugira ngo njijishe mama njye gusura Shema. Oya mana. Basi ndagusabye, ndakwinginze. Oya. Ko mbona cya cyana cyane cyatinze se, ahubwo amasaha ari gutwara. Mwiriwe. Sibo abasibo ba Oya, musuhuze mu ntoki, oya. Ariko se bundi uyu ni Solange waje kureba? Wambabariye basi. Oya, wavuze ko mu rugo hose wabwiye mama ngo ni Solange, uyu ni Solange. Diane chérie mutoya, ihangane basi muhobere hobere. Oya, ibyo ngibyo ntabwo iwacu tubyemera. Murumuna wawe aragorana, aragorana rwose. Nuko ku murumuna wawe mwazaniraga iki koko? Mbese chérie, ko ari we mama yamaye ngo tuzane. Ko mama wawe koko azamenya yuko ukuze ryari? Imyaka cumi Musuhuze n'itanu mu yose ntoki maze uracyaherekezwa koko? mwicare, hari ikindi? Ko wagira ngo uracyari wa mwana ugenda uherekezwa, ngiye kuri toilette, ngiye he? Murumuna wawe rwose nta Ibyanyu twarabimenye sha. nta kundi nyine, pfa kunsubiza kuba bameze neza se ntabwo hano turi kuganira. Dore nageze hano rwose, nanjye ndi no kugutekereza ubu ngubu, reba umutima wanjye ni wowe gusa, nta kindi ntekereza. Byose n'uyu nguyu nikumbuye kugira ngo nze narinze kubeshya mama yuko ngiye Yego kureba se. Diane. Dore ikosa yakoze ni imwe, ni ukuguha Diane rwose kugira ngo muzane, rwose iryo ni ryo kosa. Gusa urabona aka. Mana yanjye, mana yanjye, Diane murumuna wawe aragorana, siko wagira ngo uri zahabu. No kugukoraho ntabwo byemewe. Kuki mwazanye koko? Ese mpe nari kubigenza ute? Shit, nta kundi nyine, iki ni ikigeragezo nyine nka bya bindi iyo yahuraga nabyo nyine. Aya be ubwo siko mbona n'izuba rimeze nabi hano, baba yigendeye mu nzu. Ese be mu nzu ni Oya, ni ngombwa nawe rero bino bijyagayaga n'iki wajya tukigira mu nzu kuko erega hariyo n'icyo kunywa, kandi ndi kubona Diana yataye ntabwo yatema kudufata, ihangane pe. Be mu nzu ntabwo ari ngombwa. Oya mutima, ihangane nawe rwose, ihangane tugende mu nzu. Diana erega nta n'ikibazo abigiraho, nta kibazo abigiraho rwose, ihangane. Utamuha telefone. Shit, tugire mu nzu naho ubundi ndi kubona Reka reka reka, ntabwo mundangana nese muri kujya. Basi wamuhaye phone akaba yisigaranye. Babyanga hano buriya kano dore kano gakomedi gasohotse vuba rwose ni akazi iriho komedi icara ukareba rwose karasekeje urumva mwa amashenge. N'imiti ntibayifata. Kuko bagize birasenge ariko nabo mbaye bibaye. Divine aratubeshya ngo agiye ngo gusura ngo usuranze. Ibyo navugaga. Ntabwo ari None byo. muri gusakuza cyane habaye. Ntabwo ari hariya. Bande? Ari kwa Kazungu. Ye baba we, zamugura nabaga zose zapfuye. None mama, habaye. Yapfuye gusa nta kimwe yumvise. Ariko Divine arananiye. Yabaye iki Divine se? arananiye, ubu nzamukorera Mama iki koko? mama Divine yabaye iki? Ntabwo uzi Divine ntiyatubeshyaga ngo agiye gusura Solange. Eh. Reka da, ntabwo ariho yagiye. Ngo bamufashe ku ngufu, noneho reka mbabwire. Sinahereka mbibabwira. Ikintu turi bukore, reka mpamagare mudugudu, mpamagare n'ushinzwe umutekano, tugende tujye kureba kwa Kazungu koko Njye n'ibyo bintu nababwiye byabaye. Njye nababwiye mwanga kubyumva. Tugende, tugende. Hano hari umuhungu w'umunyamabi wafata inkwara ku ngufu. Ni ibiki byabaye? Ubagira, kingura, kingura. Madamu, ibiki byabaye aha ngaha? None se njyewe nabonye impumuruzo, hano habaye iki? Njyewe mfite umukobwa yabeshye yuko aje gusura mushuti wiwe, none yaje gusura umuhungu amufatira hano kandi baracyarimo, nicyo gituma ngutabaje kugira ngo nawe Eh, ufashe ahubwo kino kibazo. reka tuhafunge, ahubwo ndumva bakirimo. Aha, Reka icyo kintu- twite umutekano. Cyane. Ni kuri polisi. Hano mu mudugudu wa Mbogo havutse ikibazo, umuntu yafashwe ku ngufu. Ahubwo reka twirinde gusibanganya ibimenyetso. Sawa. Iyo nkoramabiri he? Iyo nkoramabiri he? We! We! Kingura hano. Kingura hano, kingura. Uraza uvuga ngo hano habaye iki? Wafatiye umwana ku ngufu, none Uraza ubaza icyabaye hano. Sohoka hano. Uraza ubaza icyabaye hano. Ugiye gusura nde? Reba mutuze kumvikana. Ako se koko muko byabaye? Gusa sheri, ibintu bya polisi byari bikenewe. Oya, byabaye. Si undi kuri kure wabaye ati ntabwo twari turi kunywa akabyeri hariya. Igisha koko naguhaye wazirenzaho koko, neza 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 neza, unkoze isoni koko, unkoze isoni bandi. Mutuze kumvikana. Mutuze, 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 mutuze. Nta kintu Ariko urabizi, kirenze twakoze. uyu mugabo nta byinshi byo kuvugana nawe. Tayari ni uku. Harya musore bakwita ngo? Eh? Ariko sheri, urareba ibintu nkoreye koko. Oya, ceceka, ceceka, ahubwo wowe. Amazi twari turi kunywa hariya niyo yakubije. Batakujyanye ahubwo bazatumarira abakobwa niba. Rero madamu, reka uyu mugabo we tumutambikane tujye kumujyana gereza. Uyu mukobwa mumujyane kwa muganga bamupime, ubwo tuzasigara tubikurikirana. Niko bimeze, niko Twaragiye, bimeze. nta Nawe se tugende. Muze bite muze? Ni sani sani sani. Ni sawa. Amakuru, amakuru. Ni meza, ni meza. Wari mwagenda mu muhanda wa Demaraye, ntabwo uzi ibyabaye. Byagenze ute? Umuhungu wawe yafashe umukobwa ku ngufu, polisi izamujyanye. Ngo ku ngufu? Ku ngufu, mu maraso bitinda. Gakwaya. Gakwaya? Gakwaya. Wawe. Gakwaya nibyariye. Wibyariye bamujyanye. Bamufunze. Azira ku bintu. Kandi nkarimubwira mugira inama ati kandi Gakwaya, kandi Gakwaya. Gakwaya, Gakwaya. Hani ni polisi yahageze? Polisi yamujyanye. Reka njye kumenya amakuru yo mu mudugudu. Nonde kugisaga n'ikirumbo cyanjye njye no kukiburanira ndebe ko Ariko arakibyariye. Nakibyariye, reka simbuke Genda, gasimbuke. Muraho neza. Muraho, muraho. Muraho neza muyobo. Meze gute se sha? Amakuru muyobo. Byagendaga. Reka reka, ni gahoro gahoro, ni gahoro gahoro. Wabaye iki se none ka? Ahora ni iki, ahora ni iki? Nta gushakisha ahantu hose. Nimero zanjye se nazo wari ufite? Na nimero nayisabye umuntu. Ariko siko muri ufite ubwoba, habaye iki? Gakwaya umuhungu wanjye nibyariye. Gakwaya arasimbutse. Ndabyumva rwose. Gakwaya urabibona nawe agahinda nanjye mfite Gakwaya. Kandi ari n'umwana umwe wari usigaranye. Ni umwana umwe w'imfura yanjye, wenda bya mwana umwe. Nyine aka kanya ndi kukubaza. None icyo nzaba ufite. Gakwaya umuhungu wanjye yakoze ibara. Yakoze irihe bara? Yesu! Yakoze nyine kwa Ubimba. Yakoze ngo biyori niko babyita. Mbega muri make yafashe umwana ku ngufu. Yafashe umwana ku ngufu. None rero tujye inama, uzangiye mu rubanza rwanjye rwose uzamundenganure kandi rwose ntari. None se ufite amafaranga angahe? Njyewe reka nkwereke. None n'ukuntu umwana wanjye yari yorowe n'inka zirenga nk'eshatu. Njyewe ndaguha 500. 500. 500. Umva mani, kuburana biragora, kugira ngo kuburana ni ukuva. Nawe uzibambemo paka nyine nawe. 500 ni uyakorere. make, 500 ni make, uzuza miliyoni. Miliyoni. Miliyoni kabisa rwose. Ngewe ikibazo cyawe nzakinjiremo, Gakwaya asohoka ari muzima. Umva, kuko nkunda umwana wanjye Gakwaya. 800. 800. Desa rwose, umbabarire desa. Urabona nyine n'ibintu by'amatike, urabona kujya mu rukiko rukuru biba bigoye, ukumva izo desa zishyiraho ni agatike nyine nzajyamo munakayi kabisa. Ndayemeye, nyashyizeho ko nanjye umwana wanjye azataha amahoro. Ah, yabikoze ku itariki zingahe? Yabikoze kuri 21. Urubanza ruri kuri 25. Urumva ugomba kumuburanira ku buryo kuwa gatanu uzaba wahageze. Byabereye muhe mudugudu? Umudugudu wa Mbogo, umurenge wa Ziriho. Amazina yawe? Amazina ni Kazungu. Umuhungu wawe harya yitwaga ndera? Gakwaya. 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 Ubwo hari basi wari wazanye se? Cyakora nka mukanya gato ndasimbuka ko babimbwira mu muhanda, mpita nirukanka. Urakoze rwose. Ahubwo urakoze cyane, ubingiremo rwose azagaruka. Umwana wazagaruka. Urakoze cyane rwose. Usezeranyije. Azagaruka, tuzaruburana sha. Tuzahure kabisa. Sawa. Urakoze cyane. Yarararararara, akaba avoka turashaka avoka, turya amafaranga, turya amafaranga tukarya n'amahene sha. Kuba umwavoka ni byiza yewe. No mu karita sha muburanira ngo yes. Muraho bwana muyobozi. Muraho, muraho. Muraho neza. Mwari mumeze mute? Turaha, ariko aho iwacu byaducikiyeho. Byabacikiyeho, bigeze neza. Byaducikiyeho rwose, abahungu batumariye abakobwa, ubu nari ugire ikintu ufasha kuko rwose batuzengereje. Abahungu. Abahungu. Abahungu rwose bagire ikintu bakora rwose nk'abayobozi pe, ariko nkanjye urangiye ndi mu basani. Cyane. Umwavoka official. Ubwo rero ikintu kizanye hano muri bino biro byawe, ndagira ngo ufashe agakobwa kanjye bagafashe, kandi karacyari gatoya rwose, ni kakandi gatoya kamwe ka Divina, kamwe gatoya. Ah, papa papa, ako agakobwa kawe ni agashinzi. Ariko ni agashinzi we. Uyu muyobozi, icyo ni cyo kibazo cyawe. Oya, ariko igihe ibyo byo kuba Urwo rubanza agashinzi. ukuntu rumeze, hanyuma umburanire umwana wanjye, ikirego kiba nicyemerwa, njyewe amafaranga arahari. Oya, none Hari ikibazo kindi? Nuko njye mba nishakiye amafaranga. Nuko naho ubundi ikindi njye kibazo nawe kakubona nakubona ni agashinzi kariya we, shatse njya kubivuga. Reka nkubwire, niba rero ari ibyo byawe byo kuzana ubushinzi n'ibiki, nubishyira mu rubanza se ubwo urumva tutazatsinda? Oya, iyo nageze mu rubanza njye mba ndi intare. Reka nkubwire, wa muhungu wiriya niwe wamufashe. None rero uzashaka icyo ukora cyose umburanire, n'ibimenyetso byo kwa muganga turabifite. Hanyuma rero ibindi uzabimbaze nyuma. Reka nkubwire. Ariko rwose umukobwa wanjye arenganurwa n'umuyobozi rwose, ibintu bijya ku mugaragaro, naho ubundi biraturenze. Kandi noneho ni ugutanga n'inama mu baturage, kubera yuko abahungu rwose bagiye kudusaza. Ariko ubundi Bagiye buriya- kudusaza, bagiye kudusaza. Kandi ubundi kandi niko kazi kanjye, ibi ni ibintu ndambyemo, ibintu ndabikora rwose. Ahubwo ikibazo avuga ati urampa angahe, ndaguca amafaranga, bino ni ibintu hara uzi ko uranga wowe naburanye nawe banaguhitana, ngomba kubana n'uyu mugabo ewana. Ikizima ni Nk'ijoro. ugutsinda, ni ugutsinda, ariko nawe rero urashyiramo akantu nyine koko k'ubuturanyi. Ibyo by'ubuturanyi, ibyo by'ubuturanyi bubishyize hirya, njyewe nta by'ubuturanyi. Urubanza rwanjye mpfa yuko rubunanwa neza. Urashaka amafaranga uma, ndashaka 1,500,000. Aya cyari menshi, nibura nabona nkahita nyagwa urubanza warurangije neza, ndaguha 1,200. Ah, 1,200 uzabaze, 1,200 ntabwo nayikorera, uzabaze. Reka tuba twavunitse, turagenda tukiyura kuriya, tukaba twariye amakoko, umuntu aza ari mu myuka. Ubwo rero utamaye 1,500 ntabwo byakunda. Ikizima ni uko uzamburanira urubanza ukarutsinda, umukobwa wanjye akarenganurwa, nzayashaka nta kibazo. Ambo, okay, ubwo ngubwo bamufashe ku ngufu, ariko wa kangahe? Ariko wa mbere ku itariki 20. 20? Yego. Ah, afite nk'imyaka ingahe muri mbese? Ni 15, ntirengaho n'umunsi do n'uyu. 15? N'uyu. 15. Ibaze nawe, ibaze. Ah, urubanza ruzaba ryari? Watubwira tukitegura nyine, ubwo rubanza tukazarwitabira. Numvise n'ubundi muri ino karitsiye ngo urubanza ruza kuri 25. Yewe. Ubwo rwo naho ruzabera. Okay, nari ibyo ni ibintu byanjye ibyo. Ntacyo, nzayagushakira amafaranga. Ubu Ariko ukuntu bimeze, uburane neza. Urubanza ruzajya gutangira 1,000,000 wayingejeje, ubu utarayingezaho nzarwica. Oya, nawe waba unyatse mbere, niba turagabanamo kabiri kugira ngo nutsindwa utazanyatsa, utazanyatsa. Nari ubwo uzaba 10,000. Ntacyo, nzabigushakira. Sawa, ubwo ngubwo ni ku munsi w'urubanza. Urakoze cyane muyobozi. Ku munsi w'urubanza. Sawa. Nkorera sub, like, share na comment, maze undemere.